Yambaga amafaranga 50,000. Uvuze ngo permit 3 njyamaye rya 5. Ese watwareragaho yo wayikuye? Ngiye natwareragaho narayikoreye. Kugera tugere muri uwo kuri uwo mugambi nuko twanyweye ngamubaza tukora iki akambwa ati ngiye ibintu byose bitemewe ndabikora. Ndamubase nk'ibiki ngo ngama permit. Noneho ngiye impamvu nafashe nabo bantu batatu. Sipiriani yaramamagaye arambwa ati ariko ntago watubonera abantu badukorera permit z'imigere. Ndavuga ati ngiye hari umuntu wabimbwiye. Nabanza nkajya kumubaza nka making sure yuko kuko ibintu yambwiye yuko abikora. Abikenda bamuri cyitangazamakuru bakurikiranwe ibyaha byo gukora ndetse no gukwirakwiza inyandiko zo gutwara ibinyabiziga cyangwa se impushya zo gutwara ibinyabiziga zitujuje ubuziranenge arimo nabiyitiriraga inzego za polisi ari nabo bagiraga uruhare mu gushaka abaturage bakabakoresha akazi ko gushakisha abagomba guhabwa zino perime zitujuje ubuziranenge ubundi bakabacucura utwabo. Yaba ari aba bagiye bashaka abaturage bahabwa perime yemwe n'abaziguze bavuga ko hari icyo bicuza bakagira inama abandi bakijandika mu bikorwa nk'ibi muri ubu buryo. Amazina yanjye twamenya Pimake uvuka mu murenge wa Muko akarere ka Gicumbi kagari kangange umudugudu wa Gashaba. Njyewe ukuntu byangendekeye naye ndi mu rugo iwacu mu cyaro hanyuma hari umusore twari duturanye yari ishuti y'umusore bita Maniraho. Hanyuma Maniraho aza gusura uwo musore bita Nzabahimana. Kuko uwo musore Nzabahimana twabanaga umunsi ku wundi. Aje kumusura nk'umuntu mwene wabo baraganiriye. Bamaje kuganira umuhungu Nzabahimana twajyaga tujyana mu bizami bya perime. Bano tuya mu bizami bya perime waratsinda nge ndatsinda atsinze noneho ubwo nuvuga nk'umuntu twabanaga yabigizeho imbogamizi aravuga ati se umuntu twajyanaga buri munsi katsinzwe. Hanyuma umuhungu Manira haje gusura Nzabahimana amutekereza kuntu amubwira ko yawe yagize amahirwe akabona provisoire none amubwira ati rero nimba arabonye provisoire kubona perime ho biroroshye amubwira ati se aho byagenda bite amubwiye ubwo ko yamubwiye ibyo ntago mbizi noneho Mani nuko Nzabahimana tuza guhura umusore Mani aho yari yaratashye turaganira nanjye tumaje kuganira arambwira ati siko nabonye umuntu wamfasha kubona perime ati se umuntu agufasha kubona perime ni uwa hehe arambwira ngo atuye I Kigali ndamubwira ati se ugize neza ko perime yayikubonera arambwira ati rwose ngize neza ko yayimbonera ndamubwira ati se ubwo ngewe nimba yayikubonera njye ntabwo yagira ikintu wenda yafasha njye nkaba nayibona umuntu wakoraga buri gihe insindwa arambwira ati nzamukubariza numve ko byashoboka. Hanyuma y'ibyo haciye iminsi ndamubwira ati ko se wa muntu waramumbarije arambwira ati wa muntu wamukoresha arambwira ati yagufasha ukayibona nta kibazo ubwo bigenda bite ndavuga ati rero nimba nayibona mumbarize kuntu twadiringa nanjye nkaba nayibona ubwo ni ukuvuga ngo habaye ikintu cyo kudiringa nawe ubwo nuko Nzabahimana yaje ampaye amakuru ko badirinze n'amafaranga bavuganye ubwo haciye igihe kitari kinini uwo Maniraho aza gusura none Nzabahimana aje Nzabahimana arambwira ati rero wa muntu ari buze washaka amafaranga n'ifoto ngufiya na fotokopi y'irangamuntu hanyuma akagufasha uwo Maniraho nuko araza turanabonane ndamubwira ati se ibyo umbwira ni ukuri arambwira ati ibyo umbwira ni ukuri rwose ndamubwira ati se bigenda bite kugira ngo umuntu ayibone arambwira ati twebwe yo kugira ikibazo twe twigererayo mbwe ngo twigererayo numva ko ibintu nyine ibyo umbwira ari ukuri niko gutangira gushaka amafaranga yo kugiye kumuha anzenera iyi ntoza ntavuga ngo ni perimi cyangwa se igicupuri n'umuhangayo ni 550 550 kategori zingahe ni kategori imwe waje gufatwa ute ukuntu naje gufatwa rero ubwo hari n'abandi bagenzi banjye yagiye abakorera muri ubwo buryo hanyuma ukuntu naje gufatwa ngiye n'indi mu rugo iwanjye umva telefoni irasona isonye kubera ko nagize ikibazo cyo kwibwa moto isonye ndayitaba maze kuyitaba umugabo bita Rutikanga Gasipari arahamagara ngo abantu baje iwanjye ngo kumfasha ngo ku buryo nabona moto yanjye kubera ko yibwe ntabwo ati rero
nimba baje kumfata buryo kanje kumfata buryo moto yanjye aboneka ntari nta kibazo nuko rero baraza bageze iwanjye hera ko ngirwa naza barambwira ati uburazana ibyangombwa byayo hanyuma bakorera ushereshe barebe nimba izafashwe nimba yabirimo rero ngeho nindi mu rugo baraza bangezeho mu rugo nzana ibyangombwa bamaje nzana kuzana ibyangombwa bya moto ndabibahereza ubwo niciye mu modoka mbese nyine barambwira ati turashaka na perimi ufite njyewe nta kindi nahise ntekereza muri njyewe nahise ntekereza kuko se umugabo umbajije perime ntarigeze njya mu kizamini ubu ngubu ntihaba ari umupolisi mbese njye mpitangirana n'amakenga ngize amakenga barambwira ati wowe humura gusa niyo perimi ufite twamaze kumenya ko uyifite kandi atari nzima njye nta kindi nakoze nagiye nahise njya mu nzu perimi ndagenda ndayizana ndayibahereza bahera ko baranzana bangeze nta ngaha wari wowe warigezeho bashaka kuyigenderaho oya ntabwo nigeze nyigenderaho ibi bigusigira isomo nicyo wabwira abandi bumva ko bashobora kubona perimi mu buryo buboroheye muri ubu buryo isomo binsigiye ni uko nabwira abagenzi banjye ko ibi bintu bitemewe impamvu mvuga ko isomo minsigiye njya kuyibona nagurishije inka yanjye naje kugurisha inka yanjye kugira ngo mbone iperime abana banjye ibishyimbo bari kuzarya n'umuryango ndabigurisha ubu ngubu ubayeho nabi inzara irimo irabica hari nanjye simpamvu ngo mbashe kuba nabitaho ariko wagushishikarije ko azakubonera umuntu waguha perime nawe yarayikorewe nawe bari barayimukoreye ubu muri kumwe nawe hano nawe oya ntaho ari harya ngo ni uwitwa nde nzabaha Imana Emmanuel we yakoraga iki umuhinzi nkanjye mfite imyaka 21 tugire ko ujya kugendekera rero kujya kugurira ntabwo byangendekeye kugira ngo mbe ndi hano naje guhura n'umugabo maniraho hari umuhungu w'ingange w'iwacu nyine wabonye perime ndamubadutse ko ngiye kuyibona byasaba iki nuko arambwira ati icya mbere ni amafaranga ndamubadutse yaguciye angahe arambwira ngo yanciye 400 ndamubwira ati se ngewe wamunshakiye tukavugana nanjye nkayamuha akayinshakira nuko aramuza nawe turavugana anciye 400 kunshakira perime urangije amafaranga muha kimwe muha avansi y'150 arambwira ati ngiye kugenda ngushakire provizwari nyuma yo gushakira provizwari uzampa andi ngiye kugushakira perime nuko aragaruka arambwira ngo na provizwari yarabonetse ngo nimuha andi mafaranga 200 arambwira ati ngiye mfite 100 nibyo mbashije kubona nuko 100 ndabimuha arabijyana maje kubijyana hashije nk'ibyumweru 2 arambwira ati perime yarabonetse kandi kumbi ubwo yarambeshyaga nabwo yakabonetse n'ukundi arambwira ati nimuzane andi mafaranga asigaye 150 nuko ndagenda duhurira za Nyagatoma amafaranga ndayamuha azana n'undi mugabo arambwira ngo ni umupolisi amaje kumbwira ngo ni umupolisi nuko amafaranga ndayamuha nayo arambwira ati perime yawe ndimo kuvugana na bosi arambwira ati arimo kumbwira ngo agiye kuza turategereza turamubura arambwira ati azayinzanira bibaho ngaho perime ntiyayinzanira nyine ubwo birangira nta kintu ambwiye ampuza na wa mupolisi arambwira ati ngende umupolisi nshaka amafaranga 25 ubimpe numara kubima ngushakire perime yawe amafaranga 25 ndayamushakira nyohereza kuri telefoni ye maje kohereza kuri telefoni ye hashize nk'icyumweru arambwira ati perime yawe ngewe narayibonye arangije arambwira ngo mushakiye n'abandi bantu ngo ni umupolisi nyine aza yiboneraho amafaranga nuko ndamubwira ati amafaranga abantu nababonye maje kubabona arambwira ati anampamagara ngo ninze ame perime yanjye abo bantu wajyaga gushaka n'abiki nyine iyo yarambwiraga ngo mushakire abandi bantu bashaka perime uwita umupolisi ari buri mugabo ntabwo izina rye ndizi neza ariko ari hano uriya w'inyuma uriya nuko
izina rye ryo nago ndizi nuka ndamubwira ngabano nababonye nuka ramamagara ari nka sasita munze ndende primaje kuri akiwacu ari muri gicumbi ari kure ndabwira ati ngiye nago naze amasaha tinzazije hanye ndanyije mu gitondo ndamuhamagara ndabwira ati ngiye kuza ndaza duhurira hano hepfo nyabugogo ntago watubwiye ubwo umupolisi ubwo umwita umupolisi yari yambwiye ngo nzamushakira abantu babiri bari babonye ntago ne nakababonye ngiye muri traffic kuri traffic ngakoresha ibizamini wowe umurugo ni ngiye iwacu ni mu karere ka Gicumbi umurenge ni wa muko akagari ni aka kabare umudugudu ni wangange waje gufatwa naje gufatwa nyine ubwo ngubwo arampamagaye uwo munsi ndaza arambwira ngo duhurire I Kigali ndaza ndatega duhurire I Kigali nuko nsanga bamufashe nanjye baramfata bambaza uko bimeze ndabatekerereza tubwire ibyo bikorwa byose byo gutereta perimeni hashize igihe kingana iki uyitunze ngewe nago ne nakayitunze nibwo nibwo nari ngiye kuyenda wafashwe ryari ngewe nafashwe kwa kabiri gute nafashwe kuwa mbere bagufashe gute ngiye kugira ngo bamfate nyine yarampamagara ambwira ati perime wa police perime yawe yabonetse ngo iyi nuyende turahuriye I Kigali nuko ngiye nuko ndatega duhuriye I Kigali nsanga bamufashe nkanjye bamfashe gucyo nyine nuko byagenze hari icyo wumva wicuza cyangwa hari icyo usaba inzego za police ngewe ndicuza kubw'amafaranga yanjye natanze ariko nkasaba n'imbabazi kuko icyaha nakoze bibaye ngombwa bambabarira ese ubundi ukora ikira aho wakuye amafaranga washoye muri perime ngewe ndi umuhinzi nkanorora nyine ariko nyine narayashakishije ku buryo bwanjye kuri totari hari tubwiye ko ubuhe buryo bwawe ariko nyine ngewe nagurishije inka nari mfite hari n'akabina nabagamo nuko karama nuko nayo ndayamu warumaze gutanga amafaranga angahe yose hamwe usigaye mangahe ngewe na deni nari mbasigayemo nari maje kuba 125,000 amazina yanjye nitwa Rukunda Sherefu ikintu nyekwaho ari umugabo nari ntuye muri Nyamirambo ikintu nyekwaho ni uko nafatanyije icyaha n'umuntu ukora perime ariko uwo muntu arafunze ariko mu kuba afunze nageze amakuru yo kugira ngo afungwe kuko yafunzwe mu kwa gatatu ubwo umuntu amaze gutanga amakuru amaze gufungwa njye ngira ngo ibintu birarangiye nyuma rero ari umugabo wanzaniraga abo bantu njye nakoreye n'abantu batatu nahise muhamagara ndavuga ati ibintu turimo ni icyaha gikomeye ibihano byabyo numvise barabizamuye njye ntabwo nzabisubiramo ndamuhamagara ndayimubwira ari we Spiriyani ubufatanye bwawe nawe ubwo mufashaga urumva njye ubufatanye mfitemo nuko nafataga Spiriyani yanzaniraga amafotokopiya y'amarangamuntu nanjye nkayashyira ugomba gukora perime witwa nde utuye witwa Cyuzo Jean Félix uburyo twe twarabashije kumenyanamo ni kwa kundi abantu bahurira mu kabari yego kugira mugere kuri uwo mugambi byagenze bite kugera tugere muri uwo kuri uwo mugambi nuko twanyweye ngamubaza tukora iki akambwira ati ngiye ibintu byose bitemewe ndabikora ndamubaza nk'ibiki ngo nk'ama perime noneho ngiye impamvu nafashe n'abo bantu batatu Spiriyani yarampamagaye arambwira ati ariko ntabwo watubonera abantu badukorera perime z'imigere ndavuga ati ngiye hari umuntu wabimbwiye nabanza nkajya kumubaza nkamekinga shuwa yuko kuko ibintu yambwiye yuko abikora perime z'iki ngo zindi ntiyogo zitemewe z'imigere ubwo birangije njya kubaza nyine ngo ni Cyuzuzo ndabaza ibintu wambwiye wabikora koko arambwira ati nabikora ndavuga ati hari umuntu rero wabonye abantu batatu sinzi niba wabakorera ubwo ngubwo birangije Spiriyani anzanira abo bantu batatu arabakorera amaze kubakorera ibintu nanjye ndongera ndabifata mbisubiza Spiriyani aho yabijyanye simaze Spiriyani ahantu yabijyanye simaze ubwo ngubwo mu nyuma Spiriyani yarampamagaye arambwira ngo yabonye abandi ndavuga ati hoya ibyo bintu njye nabivuyemo ntabwo nzongera kubikora nabikoze ngira ngo ndebe ko gukura umuntu ko yabimbwiye yuko ko abishoboye njye ntabwo nzongera kubikora nabivuyemo ibintu mitana nabivamo gutyo ngira ngo birarangiye nta nubwo bizanagaruka noneho mu nyuma yaho Cyuzuzo yaje gukora undi muntu akoreye undi muntu ndabimenye mbimenye
ndabivuga. Nibwo rero uwo ngo cyuzuzo yahise afatwa arafungwa birarangira. Wowe kugira ngo ufatwe se byageze bite? Kugira ngo mfatwe nizaza indeshatu nari narakoze mbere. Ndakubaza ngo kujya ufatwe wafashwe ute? Nge nafashwe kubera ko nigeze gufatanya na Spiriane. Bagufashe gute se kugira ngo uburi kuri polisi? Uri hano gute? Uri hano gute? Ndi hano kubera ko nigeze ndi hano kuko nagize ubufatanyacyaha n'umuntu wakoraga amaperime. Nyine duhe histoire y'ikuntu wafashwe kugira ngo uburi muri polisi uburi imbere y'itangazamakuru bakakanya. Bakugezeho bate? Uburyo nafashwemo nge ndi mu kazi kuko ndi umushoferi ntwari imodoka. Nano Spiriane twe twaraganiriye ambwira ko azandangira akazi gasumba ako nakoraga. Amamagaye arambwira ati ka kazi nakakuboneye. Manuka tugiye ngiye kubonana nande na Spiriane. Ngeze kuri Spiriane abashinzwe umutekano nibwo bahise bamfata. Ihari hehe? Hari ku Kinamba. Urakoze cyane. Ubu hari icyo wicuza? Icyo nicuza nuko nakoze icyaha ariko ngabanyisabira imbabazi nkaba nashishikariza n'abandi bose kuba batabijyamo nkaba ngize Imana nkababarirwa natazabisubiramo dore ko n'ubundi ngene nari narabiretse. Umwe mu bavuga ko yari umupolisi ndetse washakaga n'abaturage bakamufasha gushaka bahabwa perime mu ijwi rituje avuga ko ariterwa no kuba ngo icyaka cyari kimumereye nabi ahakana ko atigeze avuga ko ari umupolisi ngo ahubwo abo yavuganaga nabo kuri telefone ngo bishoboke ko barabyumvishe nabi. Nitwa Kayiranga Eric. Nigisha imodoka. Umuntu w'umusore ungana gutya avuga gutyo. Uravuga nk'uri manganya. Kubera inyota fande. Kubera sho? Eh? Nikubera inyota. Ntago nigeze mu polisi sinanabyitiriye. Ahubwo uwo twabonye kuri telefone ashobora kuba ari we wabinyise ariko njye ntabwo nabivuze ibintu. Uvuga ko se bakubeshye? Yes, kumbeshyira ko nise umupolisi ntabwo nigeze nita umupolisi. Ko n'uwo wabivuze ntabwo twize duhura wenda ngo mbimubwire. Ntabwo ashobora kwihanura ziri. Cyacyo. Ya. Mpamvu ndi hano nuko namufashije kubona perimi iciye mu nzira zitemewe. Wabigenje gute kugira ngo mukore n'ubuntu? Yambwiye ko ayishaka yambwiye nzabaza niba bishoboka ndabaza umuntu ambwira ko hari uwabishobora tujya kumurira nyine iboneka mu ubwo buryo. Wakoraga iki mu busanzwe ibi byo wabyinjiyemo? Mu busanzwe nigisha imodoka. Muri hoteli dore? Nigisha imodoka. Umuntu w'umusore ungana gutya avuga gutyo uravuga nk'uri manganya. Kubera inyota fande. Nikubera inyota ariko. Inyota? Muganwa wumye. Baraguha amazi. Ntacyo ndavuga ntacyo basa. Wakoreraga muri hoteli kore abangaba bo kugira ngo ubahe izo perime zitemewe kandi uzi neza ko hari inzira zicibwamo kugira ngo ubone izo perime byaje bite? Urumva umuntu yambwiye ko ayishaka ni imwe nubwo ari nyinshi rwuzigira nyinshi ni imwe nari ndimo ngerageza. Nicyo gitumye ndi hano izi saha. Utoye kuri wakoreragamo ni iyi? Nakoreraga kuri tapi ruje mu bitwe twa Sibo driving school. Muri? Sibo. Uriya mwana wambaye agapira ka Arsenal uramuzi? Eh, rano ndamuzi. Wigeze umuvugana? Twabonye kuri telefone. None se wamwibwiraga kuri iyi? Oya. Ntacyo twabonye namwe ko gusa namushakira umuntu udufasha. Ushobora kuba naravuze gutyo wakumva ko ndi umupolisi. Ntabwo namubwiye ko ndi umupolisi. Ubu uricuza iki? Icyo nicuza nonaha ni uko nagiye mu bintu bitemewe na leta kandi nakabaye ari njye ndafasha abantu kwishaka ko ndigisha no mwanya rero nkaba nsaba imbabazi ko iryo kosa nakoze ntarisubiramo igihe nambabariwe. Igihombo mfite ni uko no mwanya nonaha ibyo nakabaye nkora ntakiri kubikora. Urakoze cyane. Iki cyaguteye kugerageza gushakira urubyiruko? Ni inzara yuteye ko ntabwo n'ubundi nta n'amafaranga yarampaye nuko nagira ngo wenda ndebe ko ibyo bishoboka mbere inyuma umuntu abe yashaka abana. Ni umwe se? Inzara yagukoresheje amabara? Ni umwe ntabwo ari benshi. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko abantu bagomba kuba maso bakirinda abashobora kubacucura utwabo babizeza ko bagiye kubaha impushya zo gutwara ibinyabiziga ngo dore ko uburyo bwo kubonamo impushya zitwara ibinyabiziga buzwi kandi bwubahirizwa. Bakurikiranwa kuba bakoresha inyandiko mpimbano ndetse bakitira icyo batari cyo. Ntabwo ari ubwa mbere tuza twerekana abantu nk'aba ngaba ariko ahubwo ikidutangaza ni uko uretse ababibonye n'ababikora bagafatwa tukaberekana abandi nabo babyigiraho ngira ngo bakavuga bati
twakora uyu mushinga mbere yuko polisi dufata ariko tubirajya tubabwira yuko abano bantu bashobora guhanwa bikomeye cyane kuko tugiye kwaha urwego rw'ubugenzacyaha bareba bakurikije amategeko ariko icyo nzi cyo nuko bashobora guhanwa kugeza ku myaka 7 bagatanga amahazabu agera kuri miliyoni 5 byumvikane ko atari igihe gitoya imyaka 7 muri prison cyangwa se n'amande ya miliyoni 5 atari makeye kandi bisobanuye cyo ko abantu bamaze guhugurwa abantu bamaze kubwirwa ubu bw'icyanyu kingiki ariko bakaba bagikora nko kumitubwiye ko mubafata buri munsi ikintu gitera abantu gukora ibyaha agiye ntekereza yuko ngira ngo biba mu mutima w'umuntu ni igihe kirekire ngira ngo tumaze igihe twerekana abano bantu si mu Rwanda honyine uretse yuko tutifuza yuko n'ibyaha bihaba rwose icyo cyumvikane ariko ngira ngo umutima cyangwa se uko abanyabyaha bateye ku isi hose cyangwa se naha mu Rwanda ngira ngo bateye uko kwihariye umuntu arabyuka agatekereza yuko agiye gukora ibintu azi ko bitemewe azi ko bizamugiraho ingaruka ariko ngira ngo akavuga ati mu gihe bitarangiraho ingaruka reka mbikore birazwi neza yuko perime hari uburyo zikorerwa hano mu Rwanda birazwi neza yuko niyo ari perime z'inyamahanga cyangwa se abantu bafite perime z'inyamahanga cyangwa se muzaje gutwara ibinyabiziga zihinduzwa ariko kwitera ukagura icyuma ukagenda ukigana inyandiko nk'izi gutyo perime ngira ngo murayibona ukagenda ukabeshya abantu utwavuta ingenda bakorera perime ngo kuko yenda gusa na perime yemewe nkuko muzibona n'eshatu iyi n'indi nkuko muyibona hano abantu bose bakagenda bakabeshywa bakagenda bakaribwa amafaranga yabo abaturage ngira mwavuganye nabo birumvikana yuko umuntu abazi azi neza hano rero hari n'abantu bavuye muri banafunzwe bavuye muri prison barimo gusubira iki cyaha byumvikana ko bitazaborohera icyo tugira ngo tuvuge n'iki gukoresha inyandiko mpimbano yaba ari iperime yo mu Rwanda cyangwa se uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga rwo mu Rwanda wowe ugashaka kubeshya abaturage ukabarya amafaranga mwumvise arenga miliyoni umuntu ahari hose ukora ibi bintu agahimbiza inyandiko mpimbano akiyitira icyo atari cyo nk'abitaga abapolisi bakagenda bakazicuruza bamenye yuko amategeko rwose ntabwo azababarira icya kabiri n'abahimba izindi mpushya zo gutwara ibinyabiziga byumvikane nabo batwumve zitari inyarwanda byumvikane zaba ari ziturutse mu bihugu bitandukanye cyangwa n'ahandi bamenye yuko nabo rwose polisi y'ibimenye ikabitahura ibakurikirana turabizi neza yuko abantu bakunze gukora ayo makosa ubutumwa twatanga rero nuko abantu bava mu byaha bakora impushya zo gutwara ibinyabiziga hari uburyo bwashyizweho gahunda ziratangazwa iyo bihagarariye kubera kino cyorezo cya covid nk'uko byagiye bigaragara iyo bisubukuwe gahunda iratangazwa mu by'ukuri tukabimenyesha abanyarwanda turagira ngo rero tubabwire yuko nta mpamvu yo kwiroha mu byaha babireke babicikeho nimba uyu munsi yafashwe permission to zikozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga technology yo kwimitsi kubona ziganwa hari ntibisobanuye ko permission uburyo zikozemo wenda bushobora kuba budahambe nk'uko mubikeka uburyo kuzigana byoroshye cyangwa se n'ibizami bikorwa bikaba bibagora kuzibona nabyo bituma bishobora muri ibi byaha icya mbere ahubwo kuba uburyo perime zacu cyangwa se impushya zo gutwara ibinyabiziga mu buryo zikoze mu buhambaye niyo mpamvu ikozwe ku buryo butandukanye tuzitahura icyo cyumvikane uburyo zikoze burahambaye nyine ntabwo ushobora kubwigana ngo ugiye kumenyekana niyo mpamvu twatahuye izi ngizi icya kabiri kuvuga ngo ibizami birakomeye ikizami cyangwa se igeragezo ryo gutwara ikinyabiziga mu muhanda ngo utsinde icyo kizami bigomba kumvikana ko bigomba kumera kuko ni umutekano w'abantu igiye mu muhanda utazi amategeko utazi gutwara ikinyabiziga ingaruka zishobora kuba nyinshi wahasiga ubuzima wagonga n'abandi bakahasiga ubuzima byumvikane rero yuko nta kintu cyoroshye abantu bashaka guca ibusamo naba ngaba babazi ko byoroshye nyine abaturage bakabeshya bagatanga amafaranga batarizeho amategeko mu muhanda bakabeshya bagatanga amafaranga batarakorera n'izi mpushya izo mubona z'impimbano cyangwa se inyakuri ariko noneho nabikora bakabeshya abaturage nta kintu ushobora kugeraho kikoroheye mu buzima ubuzima niko buteye ntabwo ari ukuvuga ngo perime iri hariya uragenda uyifate polisi iguhe nta mategeko yubahirije ntabwo ari ukuvuga ngo ibizamini biri hariya uragenda ubitsinde utabikoze ntabwo bishoboka ibyo byumvikane rero ko hari igomba gukorwa kugira ngo ubone nawe icyo ukwiye icy'amategeko akwemerera n'icyo ateganya murakoze uyu munsi zafashwe eshatu ni tekinoloji polisi igiye gukoresha cyangwa imbaraga kugira ngo zifatwe n'izindi kuko bigaragara ko hari izindi nyinshi cyane zirimo gukoreshwa hano hanze oya hafashe eshatu uru ni urugero tubahaye byumvikana yuko icya mbere ni uko tugomba gukaza uburyo tubona amakuru ibi byose dukora n'abaturage tukabona amakuru
ntabwo ari kwanga uzabona technology igenda mu muhanda irewe umuntu twa imodoka ngo mubaze ngo uratwara ikinyabiziga kubera ukoresheje he permit abapolisi bari mu muhanda bazagenda babireba iyo barebye yuko isa naho itubarije ubuziranenge tuyirebe tuyigenzure nkuko tubikora ariko ikintu gikomeye dushima cyane kandi kigomba gushyirwamo imbaraga kandi duhora tukivuga ni mikoranire n'abaturage kuko ibi byose tubimenya ari amakuru abaturage baduhaye ibintu bitandukanye gute kuraba abaturage basanzwe no mu polisi wafashwe ibyo hari inzego zibishinzwe zigomba kubihuza abatanze ayo mafaranga bashobora kuba bareba iby'amategeko ateganya ariko icyo twavuze nuko abantu bakoresheje inyandiko mpimbano bashobora guhanwa hagati y'imyaka 5 kugera ku myaka 7 bafunze bagatanga n'amahazabu cyangwa se amande ari hagati ya miliyoni 5 kugera kuri 7 byumvikane ariko bitoroshye usibye kuba ari ababerezwa itangazamakuru polisi yabo nayo gusaba abaturarwanda kubatungira agatoki abandi bahirahira bashaka kwiyitirira inzego ariko bagamije gucucura rubanda bagatabwa muri yombi ngamazi atari yarenga inkombe BTN TV ku cyicaro cya polisi giherereye Remera ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.